akihakora ngo yumva mu mubiri we birahindutse. Yari yatanze amafaranga agarasize, inka zaragiye, nta kintu agifite kubw'iyo ngwara. Ngo akimara gufata ku mwenda wa Yesu, ngo yumva mu mubiri harahindutse, ngo yumva umuvuduko w'amaraso urakamye, yumva abaye muzima, ayobagwa ibibaye, ngo na Yesu yiyumvamo ko hari imbaraga zimuvuyemo. Haleluya! Yiyumvamo ko hari imbaraga zigize gute zimuvuyemo. Iyo turi gusenga Imana irabimenya, iyo wasenze Imana irabimenya, iyo hari icyo ushaka Imana igira gute irabimenya, iyo uri kumunyiganyiza igira gute irabimenya, ikavuga ngo ninde uri kunyiganyiza, ninde uri gukomanga, ninde unshaka. Haleluya! Yesu abwira abapetero ati murabizi, ndumva hari imbaraga zimvuyemo. Ndumva hari iki? Hari imbaraga zimvuyemo. Petero terekada, ariko si wowe ukabaza. Abantu bari kugukurikira ntiwababara, abantu ni benshi, ntiwamenya umubare w'abantu, nawe ugahangara ukabaza ngo ninde ugukozeho. Ubu se abantu bari kukwisiritaho ukabaza ngo ninde ugukozeho. Haleluya! Yesu arababwiye ngo unkozeho atandukanye n'abandi, unkozeho